wazanye tukazishyiramo hano hanyuma tugahamagara uwo musaza wawe tukamurangiraho turi hanyuma twarenza kuhamurangira akaza atarahura na Paul none ntabwo wari uhari mama Diane namubuze hari hakinze nari kurara hehe None ntabwo wari uhari mama Diane namubuze hari hakinze nari kurara hehe we yancumbikiye ndaryama nje ariho nturutse ariko ikibazo gikomeye namwatse nimero yanyu ari yawe ari ya mama Diane arambwira ngo ntaza afite ngo mwagiranye amakimbirane ngo mufitanye ibibazo byinshi yavuga ngiye kanze nkwishakire ntanaguhisha we yashakaga ngo ngumeyo wenda ngo dukomeze ngo tunaganire nibindi yavuga nje mbere y'ibindi byose nuko mbanza kubona Paul karabureka tume tunagendamo ariko se ni gute wabwira ngo warekwa makuru atari ukubize kiri agakumukanye ukarafa ni wawe koze makuru ah mvare ibyo bintu byanyu mbikora se ndi kubishaka ngicyo nashakaga nuko nagombaga kubonaho ndyama kindi hani cyo byari binantwaye niya nanyishyuza burana ari kumwishyura ariko nkabonaho ndyama ntekanye kuko erega hari ni iwacu ariko ndabizi neza yuko utampinduka ngo mbure kuba iwacu buriya reka mureke buriya nubwo uri mukuru yego ni kunduta ariko buriya hari ikintu gushimisha Waramutse neza yego yego Mwe ni umuri reba ya televiziyo Hano kunda filme Kumbu yusa mga mazi se? Amazi se nyo se kore meza nyine mu gitondo Kwa haka ataji Oya, amazi niyo meza burira ntago ji ari nziza Amazi niyo honda Se da ni abyutse? Se za agiye hanze Nari yinjiza ngo mbere yo kujya mu kazi Hanze tuvugane niba ntacyo I'm going to go to the house. Yaba byiza babanje guhura ahubwo yabanza kaza tukabanza tukaganira tukamubwira ngo uko yagenze n'igikorwa cyacitse mu muryango bityo akagenda abizi aho kugira ngo warajye kumubateranyaho avuga ibintu bidasobanutse nyine nibyo Diane yarabimbwiye amaze kubimbwira njye nahise muhamagaye arambwira ati rwose nafashe imodoka ijya I Kigali ubuhugu ngiye no kugera kwa Paul ari hafi y'urugo Nawe ni umuntu w'umugabo iyo nta wenda ntagashobora kugendera ku magambo ya Paul kuko nawe ni umuntu mukuru pe ntabwo yenda ashobora kubyumva yenda nabimubwira ibyo amubwira arabyumva ubwo reka tubitege amatwi tuzumva ibyo yamubwiye cyangwa n'ikizavamo nta kundi twabigenza nta kibazo kare kajya nyine mu kazi sawa murakoze murakoze
Wite Diane. Ha, bitte. Mama kusonge sima. Ni meza, se kutigeze umbwira ngo nzane wa mukoze. Ha, bitte, ntabwo nakubwiye rero ariko ndabifite ku mutima ndanabitekereza. Ntabwo nyine ntabwiye. Ari nti ndabuze ndi mu kazi ke kuko nyine sa ugatumba nawe. None ho muzana gufasha. Nacyo ariko nyine nuko yumvaga ashaka akazi yashaka akazi nyine aho yari ari ubukode bwe bwari bugiye kurangira yagira ngo aze mu kazi niyo mpamvu yashakaga akazi ariko ubwo nyine ndamubwira yihangane ntacyo ubwo mbwiye ngo iki narimubwiye nyine wihangane ntihagire umuntu umuntwara cyangwa yamubona n'akandi kazi akandiho uyu munsi cyangwa ejo ntihangana nabaniraho n'ibihano by'ubutora sha nacyo noneho irabwira yihangane nyine ubwo arihangana arabyumva ntabwo nanjye ari ngewe nyine nakanabwiye na mama mukaza mugahura nyine ukamumuha ariko bamurabizi ko arwaye aba nanamurutije rwose ariko wari umeze neza sha nyine meze neza kuko ibyo tugiyemo nyine sha ni byiza rero nizere ko nawe nyine nta kibazo sha nacyo ngewe se kuriya mukobwa se sha ngewe nta kazi nari nateganya hari ibyo nkirimo nzaba ngashaka usiga abantu heza ndabona urahisemo neza nta kibazo na kimwe none se uzi ko numva afite ibintu byinshi byo kukubaza njye ahubwo uriya ngo ushatse iminsi myinshi numva kandi ari amakuru ngufiteho ushaka kumenya kuko naraje birancanga nibaza uko nkora winjire se karibu rwose ugere ntahangane imbere murakoze cyane Sasha, none wa mpamvu wawe nyine nawe ndakubwira umuhungu wanjye uwuhe uyu Remis ntabwo umuzi ora ibintu murimo umukino murimo njye ntanamenya none se umwana wanjye mu buhe buryo nakubwiye ko nigeze mbyara nakwerukaga ryose ku isi tutajyaga tuvugana ntari dore ubundi mbere nari nzi ko wapfuye si byo mvuga ko dukeneye kwicara tukaganira njye nta mwana mfite kugeza ino saa ntona byari muri batisimu se njye oya mubisobanure neza mubwire uburyo nyine naba mfite umwana kandi ntabizi kave uyu mukuru wanjye ndabyemeye oya ndabyemeye umudamu wo yaraje mu bihe byashize azanye n'umwana arambwira ngo umwana n'uwo mwabyaranye arambwira ngo warapfuye si cyo se nagushakiraga cyane kugira ngo tunabiganireho umudamu wanjye se aza avuga ngo narapfuye wabonye nyine ndi umuzima njye ndi muzima ndi karaveri nta kibazo na kimwe nagize nibwo nkeneye ko twakwicara nkakubwira ibibazo byose nagize muri Tanzania ariko ndakubwiza ukuri nta mwana mfite kuko yasize tutari twabyara antayo araza mwene se sha ubundi witwa nde Remis none se ubonye hari ahantu nzi ku buryo nyine uvuga yuko uri undi papa wawe nonese mama ko yambwiye kuri papa kandi ariko witwa karaveri kandi ukaba uri umuvandimwe wa polo kuba ndi umuvandimwe wa polo kandi njyewe akaba ntari impari ntabwo bisobanura yuko njye ndi papa wawe ahubwo barakubeshye
mbuga w'interimuhwe nimare kavugira ikintu kwemereye cyo nzamujyana ariko ibintu koze umbabare utazabyicuza oya nango nzabyicuza kuko narahubutse kandi azakora zikariwe mama we ndakwinginze sibyo azakora zikariwe mama kandi nazigira amenya yuko ngiye nageze mu buta ndakwinginze n'ukuri ariko mbabare umbwire yuko uzava muri aka kazi ntabwo ibi bintu wazaba ni ibi ntabwo byazavamo I'm going to go to the house. Sure.